Niba udafite inzara, ntukarye, ujye ubyihorera. Umubiri wawe nutakubwira ko ushaka ibiryo ufite inzara, ntukabirye pe. Maze uzirebera ukuntu uzagabanuka ibiro byihuse kandi bikaramba. Muri ayo masaha rero uzaba nta kintu washyize mu mubiri wawe, nibwo umubiri wawe uzagenda ugatwika bya binure. Ni ukuri, ndakubwiza ukuri ko umubiri wawe nukwereka ko nta nzara ufite, yewe mu minsi 3 ibyo biryo ntubirye, nibwo uzaba uwugiriye neza. Nuba udafite inzara pe, kurya ujye ubireka, kuko umubiri utwika ibinure mu gihe nta bindi binure uri gushyiramo. Ariko uko ugenda wongeramo wongeramo, harimo ibyibika. Ariko nutagira inzara, ntuzarye pe. Kandi umenye ko niba uri mu rugendo rwo kugabanya ibiro, ukaba urya mu gitondo, saa sita na nimugoroba, kandi ukarya indyo ituzuye, uri kurya ibiryo byinshi, umubiri wawe uri kugaburira amafunguro inshuro nyinshi. Rero ugerageze mu gitondo, niba nta nzara ufite, ibyo biryo ubireke. Yewe na saa sita niba nta nzara, ubireke. Nijoro nabwo ubireke, maze uzambwira ukuntu uzagenda ukagabanya ibiro. Kandi aho uzumva inzara ije, uzarye ibiryo cyangwa se ibintu birimo poroteyine zihagije. Poroteyine dusanga mu nyama, mu mafi, mu magi, amata n'ibindi. Ni urugero, uzarye inyama idafite ibinure ukarange rwose, inyama nziza idafite ibinure uyikarangishe amavuta meza nka huile d'olive, ubundi urye na salade z'icyatsi zuzuye isahani. Nudasonza nanone nimugoroba, ibiryo bya nimugoroba ubireke. Nushaka uzamara icyumweru utariye mu gihe udafite inzara, ntacyo uzaba, kuko uwo mubiri wawe nibwo uzagenda ugakora neza, ugatwika bya binure byose byari byaranze kuvaho. Ariko attention rero, ntuzarenzeho twa dufu two kwa Mukandori, Mukansanga cyangwa se Doroteya. Hoya, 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 kuko ahangaha turavuga ibyo siyanse yemera, abahanga n'abashakashatsi, ko mu gihe waretse umubiri wawe ukaruhuka, aribwo ugenda ugatwika ibinure byihuse kandi bikaramba. Ku zindi nama rero zo kugabanya ibiro byihuse kandi bikaramba, ukore subscribe kuri channel ya Aduhire. Naho ubutaha, bye.